Valentine ikaze cyane mu kiganiro cyacu urakoze neza ya turifuze rero kumenya by'umwe ko ku ncuro ya mbere mwagiye muri politique ryari byari bigenze gute kujya mu njye muri politique kujya muri politique ni hari kuyijyamo uyikoramo ariko uwo mwuga wawe ariko kazi kawe hano kuyijyamo mbere tucyo abanyeshuri hari ibintu twabagamo bitwaga progressiste bijya kumera nka panafricanisme yubu ukamenya ntambara ziriho zo hirya no hino ku isi zo kwibohoza hari ibyo bitaga kiyeri munde kuvuga ishitari y'abazungu abandi bantu ukabona babiyamo ukamenya ntambara iba muri Vietnam ukamenya ntambara iba muri Amerika Latine ukamenya ntambara ziri muri Afurika ibyo byose ukabikurikirana ukora politiki wizi kuko ushobora no kujya mu muhanda na bagenzi wawe mujya gushyigikira iki n'iki icyo gihe wari mu Rwanda mu Rwanda nahavuye muri 1965 ngi Burundi niho nize université igice cya mbere cya université hanyuma njya muri Congo Kinshasa muri université y'ubwami muri yaho niho narangije université nize cyane cyane by'ubukungu aho rero hari abantu bita progressiste no kuvuga abantu baharaniraga ko isi hindura isura ibintu biba bishya Afurika ikajya agaciro abakanamijwe ngoma y'abazungu y'abakoloni bakazamuka nabo bakubura umutwe bakaba abantu ibyo bintu twabigiyemo turi abanyeshuri benshi byaba bigezweho ni ibintu byari byiza bitakubwira nka panafricanisme y'ubu nawe ubwo wagiye muri Burundi cyangwa no muri Congo muri rwa rwego rwo guhunga hano nari nabuze amashuri nari mfite inshuti z'abazungu bari barangishije ino batubwiye bati nimujye nimushobora kugera i Burundi tuzabaha ijambo ribageza ku bapadiri bisha universite zaho baduha ijambo tujyayo babyita recommandation tujyayo batwakira iyo uri impunzi hari ikigo cyitwa ikigo gishinzwe impunzi cyitwa HCR kiduha buruse turiga turarangiza bamwe bakajya kwiga ahandi abandi babyitaga igice cya mbere cya universite babyitaga kandidatire icyo gihe warangiza ugashobora guhitamo ko wajya muri Rusiya cyangwa wajya muri Senegal cyangwa wajya mu Kinshasa muri Congo njye nahisemo kujya i Kinshasa Rwaniyumu rero uza kwinjira muri politiki gute muri bwa buryo bw'umwuga wa mugani tumaze kuza hano abo bose bagiye narangije universite ngaruka mu Rwanda nizanye nawe mfite bari umuntu abanye nawe mfite bashiki banye nawe mfite ababyeyi banjye bari bari n'abashaka kureba niba hari icyo umuntu yabafasha kuko niba barapinagazaga cyane nkareba ntiyenda umuntu ageze mu Rwanda icyo wapfa njye rero njya mu kazi nk'abandi ariko twari duhura bose babaye hirya no hino babaye muri Rusiya bagarutse mu Rwanda babaye mu Bubiligi babaye mu Rwanda bagarutse mu Rwanda babaye Paris bagarutse mu Rwanda babaye Congo Kinshasa bagarutse n'ahandi tugahuza muri baro hari abantu bitaga progressiste no kuvuga abantu bashaka ko ibintu bihinduka twarahuraga tugenda duhura tukagenda tuganira twubona bise tugakora inama tukandika na umunyamakuru tukandika n'udutabo na hariya nari mfite igitabo nagakoreka twese muri 1981 tubwa ko twandikuye kwigira icyo gitabo kivuga ngo Le Bon Mandat d'Objet twakicyanditse mu Gifaransa twari nk'abantu bageze kuri 67 umwe akandika uko u Rwanda rwa mera niko byagenda undi akagusubiza ariko mufite umurongo muganishaho ko ibintu bihinduka haba isura nshya abantu bakibohora icyo ni igitabo mwanditse muri 81 dusubira inyuma gato cyane muri 62 u Rwanda rubona ubwigenge amakuru mfite ni uko nawe wari uhari kuri uwo munsi mukuru wari uhari byari bimeze gute nari mbari isigye jyenyine hari n'abandi n'abagenzi banjye n'abandi bari bahari wari umunsi ndepanase yaje ari ikintu gitunguye cyiza ariko abantu babona ko u Rwanda ruzarushaho gutera imbere kuko bavugaga icyo gihe hari indirimbo zivuga ngo abantu bavugaga ngo kuki bibaye hari hamaze mudahigwa yari yamaze umwaka yapfuye 1959 ibintu byo gutwika 1959 ibintu bya leta ya Kayibanda biza 1961 ibintu by'ubuhunzi biraba hari ibintu abantu bake bakwine pansi neza u Rwanda ruzongera kwiyegeranya rukaba kuko bavuga ngo n'ababiligi baduteranije iyo wazaga umuntu mukuru yakuba tubira n'ibiki kuko ibintu bibaye bityo kuko umuturanyi wawe mwabaye imyaka utagize icyo wambura utagize icyo utwara abutwiki ati n'ababiligi baduteranije ukabona ko wenda pansi neza bakagenda abanyarwanda bazongera kubana icyo gihe twanaririmbaga ngo babiri basubire iwabo hari indirimbo turirimba ngo babiri basubire iwabo ikigero uwo munsi mukuru wabereye ahagana hehe hariya Nyarugenge hubatse ubu ngubu umujyi wa Kigali inzu y'umujyi wa Kigali ikoreramo ni hariya umujyi wabereye bari hubatse akantu kitwa stade kameze nka stade ni ahantu ibirori bigomba kubera bashyizeho akantu abayobozi bagomba kuba bicayeho
bakizaho ikibuga n'abantu bo bahabwa imyanya ibiro biratangira ibiro biratangira habanza abantu abantu bagenda abasirikare bamaze gutambuka bagenda ku karasisi abakiriya abanyeshuri ku karasisi bagezaho abatumirwa ku karasisi abantu bose bajya mu myanya yabo bagenda bajya mu myanya yabo hanyuma batangira ibirori ibirori byinshi by'abagabo imbyino za kera kuririmba haje buri karere kari katumiwe kari giraga indirimbo yako kumva igishakamba cyabuzwe ndashaka kuvuga indirimbo ya mu nshinga hariya za ruguriri ukumva warayibuze yego ukumva abantu imparamba zirabuze ukumva abantu b'abagogo barabuze tarusanzwe bazi ukumva ingoma za nduga hariya zirabuze ukumva ihoro hangaha muri kigali ngari zirabuze ukabona hari iki kintu cya bari batumije abantu bavuye hirya no hino bavuga umuco mu karere k'iwabo agaciro bakabigerekana nuko bagiye bagerekana wowe ku giti cyawe wagiye mu kwizihiza uwo munsi mukuru w'ubwigenge bw'u Rwanda wari mu cye cyiciro wari mu bahe bantu bajya kwizihiza uwo munsi nari umunyeshuri bari batumiye nari umunyeshuri Kabgayi baratumiye tujyana na bagenzi bacu hari umukino twagombaga gukina ni umukino nawo wakinnye icyo gihe ni umukino w'inkoni ni umukino sinkibona ubu ngubu ariko hari umukino twakinnye icyo gihe nari umunyeshuri ndi mu bandi bose twajyana na bagenzi baracyaniraho bamwe twarakinnye uwo munsi nta kindi nagiye muri urwo rwego rw'abanyeshuri batumiwe bajya gukina ishuri ryabo ryatumiwe niba mbaze neza wavutse muri 1942 hari 1962 ubwo wari ufite imyaka 20 niyo niwe kuba gasore waratekerezaga wabonaga ibintu bihabera ni iki kintu cyahabereye utajya wibagirwa akenshi ukunda no gusangiza abantu iyo muganiriye uwo munsi cyangwa nyuma uwo munsi nta kintu gitanga ikintu kintangaza cy'uwo munsi ni ukuntu yari ntubona byoroshye ni nk'umunsi mukuru reka nguhurugero ni nk'umunsi mukuru ubu ngubu wabera nko kuri paruwasi yo mu giturage ukabona abantu baraje bake nitwari benshi cyane bake nitwari benshi hari nka 500 batumiwe bavuye hirya no hino mu Rwanda ab'i Kigali bari bake nabo kuko Rwanda rwari isosi kandi ntibari batumiwe cyane hari hatumiwe abantu bameze nk'inzego cyangwa no kubigiranya ni nibyo bari abantu bakeya cyane nk'umunsi mukuru wabona ugiye muri paruwasi mu giturage cyabaye umunsi mukuru wo gukomeza cyangwa iki ukabona abantu bahari nabo babonaga ari umunsi usanzwe n'abasomera misa rero basoma misa yabereye ahangaha ku kiza yitwa senti famiye bayisomeye hanze ni naho akarasisi kavuye niho abantu bavuye bazamuka ku murongo bagenda bajya mu byiciro by'aho bateganyijwe nyuma yabwo rero ni iki utajya wibagirwa hari ikintu cyo kwizera ko nepa ntase niza ababiri batangije abanyarwanda bagasubira iwabo twari tuzi ko amahoro agiye kuza si cyo cyabaye icyo kintu cyadutangaje abantu bapfuye dufite ubwigenge bari tushuro kure abantu bapfuye tutarabona ubwigenge ubwigenge busa naho ntacyo bwabaye izina ariko mu kubaho mu kubana kw'abanyarwanda mu gutera imbere mu kubanaho urugomo independence yabaye uyu munsi ari ku itariki ya mbere ku itariki ya gatatu abantu witwa Inyenzi batera mu Birunga ku itariki ya gatatu n'iya kane ubwigenge bumaze iminsi nk'ibiri bubaye bateye mu Birunga baratsindwa batsinzwe haza icyuka cyo kuvuga ngo umuntu we umututsi wese ashobora gufatwa akicwa ngo kuko yabaye icyitso cy'izo Nyenzi izo Nyenzi rero zafatiwe mu Ruhengeri zimwe zarishwe bashemwa abasore izafashwe bashemwa abasore 14 barasarira Nyamagumbo ubwo ni 1932 hari ibyumba bahisha ibihumbi 2000 by'abatutsi inkuru ntiyanavuga umuntu wayibuze umwe ni umusenyeri witwa Gasibomana niwe watinyutse kuvuga icyo kintu ko wishe abatutsi 2000 nyuma niho twabonye ababiri nabo babivuze bavuga ngo ntibashaka kwitiranya kuko ubwo bwicanyi bubakoraho ngo ni ubwa leta ya parlement si ubwabo umwaka wakurikiyeho 1933 habaye ikintu kijya kumera nka jenoside mu turere tumwe na tumwe cyane cyane hari ku gikongoro mu Rwanda hose icyo gihe bishe abantu baca umutwe n'amashyaka amwe n'amwe yitwaga Intara yitwaga Raderi baca umutwe barica abayobozi babo bose bafata n'abandi Batutsi barabica n'Abahutu bamwe na bamwe bakabica icyo gihe bishaga n'Abahutu barabica cyane cyane bari mu ishyaka ryitwaga Intara nabo barabica icyo gihe habaye ubwicanyi bwari butabaho mu Rwanda abantu bavuga ati ibi bintu ni ubwa mbere byo ni uko ubwigenge kugira ngo buduhe amahoro ntacyo bwari bumaze bwatuzaniye urugomo amakuru mfite yuko ku gihe ku butegetsi bwa Habyarimana uri mu bantu bandikiye uriya mu perezida mumusaba ko bashyira amashyaka menshi twari hari ikintu ngiye kukubwira ko hano hari abantu bashaka ko ibintu bihinduka
hano hari abantu bitwa progressist bashaka baranandika igitabo banikaga n'inyandiko mu binyamakuru bashobora no kunegura ministre uyu n'uyu ikibi ntibashobora gutuka perezida ibindi kunegura na ministre ntumutu cyangwa ukavuga politiki utemewe uti biriya si byo umuntu yakora ibyo byakorwaga twanabikoraga yababisha abatinyutse gutinyuka bigubaho ugatinyuka ukavuga uti iki si cyo nawe waratinyutse uravuga ngo twandikiye perezida ntimurabitinyutse sibyo yenyine bon hazaho igitekerezo cyo kuvuga ngo nimureke u Rwanda turuhindure nabwo ahantu habe demokarasi nk'ahantu twari dufite ishyaka rimwe kuva kuri parimahutu kuri indepandanse kugeza muri 90 twabaga mu kintu cyitwa ishyaka rimwe hagera kuri cyitwa parimahutu kirasaza kirapfa haza icyitwa emere nijya cyaha Habyarimana kirakura kiva muri 75 cyapfuye ejo bundi muri 74 bagishyizeho nyuma na gatatu ni kugeta 75 niho bashyizeho icyo kintu cy'ishyaka nacyo kikibamo abantu bakavuga ati ariko mwese akaza demokarasi ariko mwese icyo gihe mubipanga mwabipanganye n'abandi team yari ikipe twashyira ni abantu nk'abane nk'abatanu nibo bacyaneho bake ndacyaha ko yana nka babiri muri abo bantu bitwaga ko baharanira ko ibintu bihinduka haguyemo abantu bake ahubwo ati nimureke twandikire perezida tumusaba ko ibintu bihinduka dusaba ko hagomba kuba demokarasi n'amashyaka menshi gutyo mupfa kutamutuka ariko kuvuga icyo mutekereza bitwaje iki hari hagiye haba izindi nama mpuzamahanga nyinshi zivuga kuri ibyo bintu batari kuba babivuga dufata umwe muri acyana ariho yitwa Karemera Gaspard ayimubura mu Bubiligi ubu ngubu adukorera draft arayizana turi abantu nk'abandi batanu turicara turayikosora turayikosora turi umwe muri bagenzi bacu wakoraga hariya kwa Busunzu yanapfuye baramwisha hari mu mwaka 1990 yitwaga na Stade Serubumbu arabitwandikira ku mashini za kompiyuta zari zitaraza arabyandika amaze kubyandika turabisoma turabireba turabisi noneho dufata umwanzuro wose uti mwebwe nimujyane umuntu wese arebe bagenzi be abona ko afite ibitekerezo bishaka ko ibintu bihinduka umuntu progressiste mu mushake aha yabari noneho umusinyishe uru rwandiko tuzarushye agaragara ariko turi benshi turabikora abantu bose turaduzanize impapuro gusinyisha umuntu wese zacu n'abavandimwe abemeye ibyo bitekerezo ugashyiraho izina ryawe ugasinya ugashyiraho izina ryawe bo tugeze hagati ibyo tumaze kujya ku bantu 33 umuntu umwe arazatubwira ati muri dosiye yanyu ni fayire ni serivisi za maneko hajemo akantu kari muri benshi ni ukuvuga ko hari ikintu nk'umukozi utazi uwo muntu rero yari inshuti y'umwe muri twe atubwira ko inzego za maneko ni ukuvuga inzego za maneko ntizanekaga zamenye ko hari ikintu kiriho cyandikwa cyo kigenzurwa hirya no hino gitembera hirya no hino ati muragatoye kuko dosiye yanyu fayiro yanyu yagiye mu icyo kintu wa mugani mwumvaga atari ukwihaka ntabwo byari igihe cyagera abantu bagatinyuka turi hamwe tukamenya ibintu tukabyara kuko tubyumva tugakosorana tukabyemeza turabyemeye turabyemeye ninga ko mwazemeye ninga ko tutazemeye ukabyemeye bamwe bagafungwa abandi bakagenda ngo sinzi ukuntu nageze amahirwe bafata abagomba gufungwa njyewe nibere hanze nagiye muri misosi nagaruka sinagaruka mu Rwanda byabaye bafata abantu bitwa ibyitso njye ndi muri Togo nahise nagenda njya muri Congo mvuye muri Congo nisangira inkotanyi sinagarutse ino